Olivier ko n'umusaza yarameze gutya nivuza ko ni nacyo cyamufashije cyane toza uyo bahamashyano kuri stade ni umutoza Rudi Gutenberg. Excellency, Mr. Cesar, you know this decision will not come. I'm very upset about it, but that is a thing that we have, everybody have to give 10% more, then we don't need him and we win without him. Ariko tubona n'uwari umuntu yari akenewe mu Rwanda, kuko kenshi hari igihe usanga haba bakeneye abantu nka bariya b'abasaza ku buryo haba hariho respect ku mpande zombi. Iyi si yacu yikaraga icunga ijisho ku rindi zuba izamwibukira ko yari mu cyarugendo n'inshuti y'urukiramende rw'icyatsi, uru rugira abanyamuryango 22 n'abakimwamaka 4 abajyanama bo baba birebere nyuma y'umurongo mwe mukabita abatoza. Tekereza ko no mu gupfa kwe yasize amazina ati nimfa muzabwira abanaba, bahise banerefona nimugoroba nanjye mpita mbimenyesha senateri. Ku rubuga rwa Twitter rwa perezida wa Sena Honorable Makuza Bernard yanditse ko yifatanyije n'umuryango wa Rudi Gutendorf wari mutoza w'Amavubi. Makuza yanditse ko Rudi yapfiriye mu rugo rwe ruri Koblenz, amushimira imirimo ye myiza. Rudi afatanyije na Longe kugira ngo bagerageje kugira icyo bungura kuri taktike, tekinike, navuga intambara n'inkindi. Plus nawe twakinaga iyo 4-4-2 classic, ariko we yaratangiye kuza kurespekta umuntu akarespekta role ye mu kibuga, kuko hari igihe mwakinaga ugasanga umuntu ari umukinnyi ashaka gukora ibintu byose kavano agakinana, ariko wasanga se plus schematize biri schematize cyane kandi akainsista. Isi izibukira kuri Rudi ko yabaye nka za ntumwa aho yigishije ubutumwa bwiza bwa ruhago mu makipe 55 yo mu bihugu 32 atabaruka afite imyaka 93. Niba ushaka kumva umurimo Rudi yakoze ngo atumye ajya muri Guinness de Record, ni uko yatoje ibihugu byose byo muri Amerika y'Epfo na ruguru n'ibirwa byayo uvanye imirwa 2 gusa. Reka dukuremo Taxi na Caicos Island by'Abongereza na Saint Eustatius saba Hollande, kuko sindumva byakinye benshi n'ubwa mbere mu byumvise. Rudi Gutendorf yageze mu Rwanda gute? Tariki ya 7 Kanama 1999 akazuba karenga, umunsi utazibagirana mu mateka y'Abanyarwanda. Ubwo Sekafa yari yabereye mu Rwanda mu kinyagihumbi gishize, u Rwanda rwakoze igikombe cya mbere gitwawe na Rwanda B, maze Rwanda A itwara umwanya wa 3, maze igihugu cyizera ibyiza bya ruhago mu myaka mike yari imbere. Ubwo irushanwa rero ryarangiraga ku bufatanye n'abayobozi bakuru b'igihugu, hashatswe ubushobozi, hakozwe fundraising ngo bakinnyi b'Abanyarwanda bajye kwitoreza i Burayi. Aba bitegura gukina mu mateka ijonjora rya 2 ry'igikombe cy'isi 2022 kizabera muri Koreya y'Epfo n'Ubuyapani 2022. U Rwanda rwari rufite umusozi imbere Cote d'Ivoire ya ba Cyril Domoro na ba Ibrahim Bakayoko, ariko ihurizo rya mbere Amavubi yari afite ryari ukubona umutoza. Inkuru nziza ariko ni uko u Rwanda rwari rufite ambasaderi mu Budage Makuza Bernard. Uyu yahuye na Rudi wari ufite imyaka hafi 70 maze bumvikana gutoza no gutegura abakinnyi bazakina na Cote d'Ivoire. Nk'uko kuko uyu uzajya mu mateka ruhago y'isi yamanutse mu rw'imisozi 1000 aho abakinnyi bamwe yabasanze mu mirimo isanzwe bakoraga nka Gishweka Faustin wakoraga kuri sitasiyo esanse Sopetrade. Munyaneza Shafu Kadubiri wakinaga mu Budage muri bake bari bazi Ikidage yabaye umukinnyi wa Rudi ndetse akanamuyobora mu Rwanda. Mukuri yari umuhuza no mu gihe cy'umwiherero ari we wasemuraga igicyongereza cy'umusaza cyabaga gicitse intege. Amavubi mu Budage mu mwiherero, Kadubiri yabafashije kubazabere n'ahandi aho mu mezi 2 bitegura gucakira na Cote d'Ivoire kuri Stade Amahoro. Babanje kwimenyereza Kigali bakorera kuri Stade Amahoro. Hari amakuru atakwemezwa na buri wese yavugaga ko umusaza Rudi yasabye ko ikibuga cy'Amahoro kitakorwa maze kize kubera imbogamizi aba bakinaga i Burayi.
ni ikipe koko yarimo abatwese kafa 99 ba Rwanda B nka Shizirungu Iberi Bebe na Munyaneza Juma yewe na Gishwe ka Faust ariko kandi harimo n'igihugu kizahanga amaso mu minsi ya vuba Rutayizam Captain Karekezo Olivier Benjamin muri uyu mukino kuri Stade Amahoro yakubise yuzuye go ubwo banganyaga na Cote d'Ivoire ibitego 2-2 gusa ya Mavubi yatsindiye muri Cote d'Ivoire 2-0 arasezererwa kuganya Kigali na Cote d'Ivoire ibitego 2-2 yari nyuma ikizere abakinnyi ko bishoboka kubakoze cyane hari aho bagera ni mu gikombe cya Afrika 2004 kizabira muri Tunisia atavuga ngo nimuzongere guhindura muzajye muhindura umuntu umwe babiri ari ku ekipe mu yamahirwe ikomeze iri kumwe kuko reba ukuntu kina bitangiye kuza defense no hagati ubugisigaye no gushaka ukuntu twara force imbere kuri attaque urebye ni nabyo byabaye kuko yese agenda iyo ekipe nibaza ko ariyo yakomeje ku buryo mu myaka ibiri usibye imbere twara force nabo bandi twajyanye muri cyane ba bedi baje nyuma n'abandi ariko nibaza ko ariyo nabo bagerageje kuri perspective yababyiye dukomerezaho nibaza ko nibyo nibuke ijambo yabivuze turi ku Rudi cyakinye umupira w'amaguru imyaka 9 gusa ni mu ikipe y'iwabo Tasco Blends ni nyuma gato y'intambara ya kabiri y'isi gusa yahagaritse umupira vuba nyuma yo kurwara igitundu ikipe ya mbere yatoje ni Blue Stars Zurich ahayingayinga mu 1950 mu gihe ikipe ya nyuma yatoje arabadanye imyaka 23 y'ibirwa bya Samoa 2003 muri Afrika Gutendorf yatoje ibihugu 7 birimo n'u Rwanda Botswana Tanzania São Tomé Principe Ghana, Mauritius na Zimbabwe. Hari byinshi byo kwimubikiraho kuko imyaka ye yamugize umwarimu kurenza umutoza aho ubu isi imuzirikana nk'umwe cyangwa se rukumbi watoje ku migabane 5 igize isi ituwe n'abantu. Ubona ko yarebaga kure yaraye umusaza w'inararibonye ubona ko ibyo avuga atari kubatisha kandi afite iyo personality. We uriya musaza wabigiraho ibintu byinshi ku cyambere na mbere cyangombwa nuko yari umunyakuri kandi burya yageragezaga kugira ikintu bita personalite ntago yavugirwagamo aricyo kintu cyangombwa ari nacyo yatubwiraga kenshi ati mwebwe muri Afrika ndabiza abantu benshi abaravuga gusa ariko ibikorwa bikaba bike atujye wirinda abantu cyane cyane bavuga cyane atari ku bikorwa bikaba bike ati bashobora no gukubuza nibyo wari gukora byose bikagenda bigapfira rimwe ugasanga hari ibyo hari ibintu byinshi yatwigishaga tubwira ati sinumva ukuntu wowe ufite diplome y'ubutozi guhubu iguha ububasha bwose noneho ukagirijwa n'umuntu utazi iby'umupira utarakiye iby'umupira agakoresha amakosa ukabyemera azibuka imyaka yose kuko yanditswe muri Guinness World Record nk'umuntu watoje ku migabane 5 mu bihugu 32 atoza amakipe y'ibihugu 18 muri rusange yatoje amakipe 55 umusaza utashye abarinzi b'ibitabihiye naho Rudi Gutendorf utagihumeka ubanza ari ikibuga cy'umupira w'amaguru cyubatswe mu igorofa abakinnyi abahaga amagodi wa mama yo ibiki byose